Ukuntu azereye wasanga yagiye kubonja, ntatandukaniye n'umugabo. Intumwa mbangira. Mukanda, wiriwe? Biriwe neza. Yewe, ni Marita. Uraho, Mukanda? Neza. Iminsi myinshi di, mukecuru. Keza kuzwe. Teka ryose. Aha, amakuru se? Ni meza. Buriya rero ujye wirinda gutoteza abana. Buriya abana kuba baravutse ntabwo ari bo babigizemo uruhare, ahubwo ni wowe n'uriya mugabo wawe, ngo ntiharya ngo yitwa nde? Umukandore na Gatera twagorwa. Ehe, Gatera, we na Gatera. Bariya abana banyu rero mujye mwirinda kubatoteza, kuko bibaviramo igikomere gikomeye cyane. Hari uwaraje kugusaba icumbi cyangwa ibyo kurya? Ariko mukando, ntumbwire ngo hari uwaje kugusaba icumbi. Wowe wabyaye bose wabakubaza hano, uza aho baba? Wari rwemone ku muryango iwawe naje kugusaba Oya. ibyo Wanze kurya se? Oya, we nsubiza icyo kintu. Abana bose wabyaye uza aho baba? Si byo birakureba, Mari. Ubu uzanywe hano kwa Mukandori no kumbwira amateshwa? Uri kumva ari amateshwa? Ibyo birakureba? Yesu, mukando, urambabaje pe. Birakureba? Birambabaje. Umva, Mukandori we. Ko narumiwe, Mukandori, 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 mu kagari, mu murenge, Ariko mu karere. Ih! uzi ikibazo ahantu ibintu byose byapfiriye? Ni uko wahuye n'umugabo wawe mwese munywa inzoga. Burya wajya avuga ngo ihene mbi ntawe uyizirikaho iye. Mari, mbabarira umvira aha. Njyewe inama nakugira Mbabarira umvira aha. yo kuboneza urubyaro. Impamvu ni uko ubuze Basi ko iteretse imifuka n'ikiri mu oya, nzu. Ihi. ntuzongere basi kubyara undi. Mvira aha. Uhangane na bariya. Mvira aha, ntabwo uzagera ubona ku muryango wawe Nuko njya nabo kukwaka ibyo utazi iyo kurya. bagiye. Sikiwe yawe byose birakureba. Akire nk'ibirata barakavuna umuheto. Mbonera ishyano ry'umugore ngo rimarike inteye iseseme. Mary. Mary. Ni ibiki, Damiya? Ariko ubwo ngubwo kuba utankingura ntabwo uba umbona. Ese ubundi wanyu iyo winjira ukeneye iki kinjira? Reka mba nanisonzeye, nyihera ku biryo, ku myaka niterere. Nguhe ku biki? Mumpereze ku myaka ngewe. Utahanye iki se, mwana wanjye? None se ngewe nsanzwe mpahira runo rugo? Ubu ngubu uratekereza yuko iyo ukiza ukabyara abo ushoboye kureba, ntureba bene mama ukuntu bameze? Bamwe si indaya, abandi si mayibobo, abandi ntibagenda nyine barajagaraye ahantu hose hose, ndabizi. None nta n'isoni, nkinga itahanye itahanye, nabaye Gatera ryari? Ye, mu myaka ufite bakagombye kuza kunsaba ibiryo, nawe ufite icyo utahanye. Ntahana iki se? Ngewe naribyaye. Kuki utabyara abo ushoboye kurera? Ayo wakoreye iyo yariri iyo wari uri, ukareka Iki? kuza unsakuriza. Hari akazi wampaye se? Njyewe ntacyo ndi kuvugana nawe. Ii. Kananakwihorere. Itaba izo ngegera bene wanyu ngo ziri kuguhamagara nyine ngo mugende mujye Nta kwiga. soni, mpereza imyene nja mu nzu, mpereza ibyo Umva. kurya. Reka nkubwire. Ntabwo uri Gatera wanshatse. Mani, mba ndi gutokinga cyane, kiba kiri kunyima ku myaka. Ntabwo uri Gatera wanshatse, jya kurindagirana n'abo bene wanyu. Ndindagira hehe? Aho jya mu Aha nzu. si iwacu? Jya mu nzu winjize Aha ni iwacu. Jya mu nzu winjize mu iposho zanjye. Ahubwo kandebe niba nta birimo. Ihute, urarindagira ihihe. Nuko mbona amasahani yose n'amasafuriya mpamagara. Yo. Ariko njyewe ubutaha tuzabirebana. Yego ye. Kananakwihorera, unkureho iseseme. Ni njye wabyaye koko. Ihute ujya gushaka aho yiruka, ntaho utaniye na so. Cyokora Mana, umuruho mfite mw'uru rugo, nshake nabi, mbyare nabi, si ubu nzabyerekeza ko bazatuma njya no mu kivu. Noneho Mana yanjye, ni wowe wakundengera.